nzi neza ko nk'umugore narongoye imyaka ya mbere yose hari byinshi tutumva kimwe twigeze kujya ahantu tuganira ku bintu bimwe na bimwe umugore wanjye aravuga ati yewe bintu twanavuga ntabwo tubyumva kimwe eh umuntu tuza gurangwa ati eh ati umugore wawe yavuze ngo hari ndabona se undi umugore wanjye ntabwo ari fotokopi yanjye hari ibintu byinshi tutumva kimwe ariko ntibituza gukunda yego hari igihe ugenda ugatitiriza imana ugashyiramo ukamera nk'umuntu uvuga uti mivubo ugashyiramo imbaraga nyinshi ugatitiriza ariko rero turi gusima mama kidogo uhagaze ho gatoya gabanya vitesse ruhuka mbanze nkubaza ikibazo ubundi urabona uri umusore nashyingira buriya rero nujya gusengera umukobwa cyangwa umuhungu ntukibande cyane kukubwira imana ngo uzazane uwo tubana uzibande cyane kubwira imana ngo mana nyigisha uko naba umugabo washyingira ukamuzanira umukobwa wawe wumva ushima kuko twese tujya imbere y'Imana dushaka umukobwa najyaga imbere y'Imana ubwira Imana uranzi nanga umugore wa munyamahane sinshaka umukobwa usambana sinshaka umukobwa umwe inzoga si ntujya uvuza abantu bakwigisha ngo ntujya imbere y'Imana ngo ujye ukora portrait y'ushaka ngo ugende urondore ngo umushushanye uvuge neza ngo azaza ari umuhungu mwiza muremure ngo useka neza ngo witonda ngo utavuga amagambo menshi cyangwa uzi gutera urwenya ufite inzu ufite imodoka ufite ikofi no ujya uvuga abantu bigisha gutyo neza neza ngo ntujya gushaka umugore ngo ujye ubanza umushushanye ushyira Imana bese ngo mu isengesho ryawe usobanura ubushaka yewe rero ibyo nagiye imbere y'Imana irambwira ngo ya wowe urimo urasenga nabi ubwo ni mu gihe mwari muri kurambagiza nari ntararambagiza ahubwo nari ndambiwe kuko rero Imana narititirizaga iyo niyo myaka umuntu atitiriza ariko iyo gihe nyuzwa nari mfite umukobwa twuzura hanyuma aza kunkatira nyine kuri 2027 abona ntaho ngana arankatira habura iki pasteur nta nubushobozi ni kwa gusenga umubwira ko ndacyasenga akabukabona we ibyo gusenga n'irimo ari muri rimbyo njye nkunda kuvuga bavuze ngo nta cy'Imana nayiherera na nayirembeje irambwira ngo ariko mbere yuko umbwira portrait y'umugore ushaka yewe nzaguharenza uwo nguwo ariko se uri umusore nshobora gushyingira umukobwa nizera cyo ni ikibazo ahubwo buri musore wese yagombye kwibaza ubundi mbere y'uko ujya gutitiriza Imana uri umusore Imana yaha umukobwa yizera yabiri fiyeri yo kuba ya kavuga ngo uyu mukobwa nkuhaye I trust her ndamwizera uyu muhungu nkuhaye ndamwizera wowe se uri umuntu Imana yashyingira uri umuntu waba umukwe cyangwa umukazana w'Imana icyo nicyo wagombye kujya imbere y'Imana ahubwo ukavuga ngo mana ndemamo umuhungu washyingira kuko iyo uteka kwishimiye ibindi byose arabyikorera akenshi ubwo iyo ari muri iyo process hari igihe hinjiramo ikintu kijyanye n'ubuhanuzi kijyanye no kubaza iby'Imana se ndabimenya gute none bwa buhanuzi bwaza nabwo ari macuri niba ariko nabyita bukaba urabyishe byose oya reka nkubwire kuko rwa sinzi n'impamvu umva sinzi n'impamvu muhangayikira icyo kintu hari ibintu bigera kuri bitatu ugomba kugenzuza ubuhanuzi bujyanye no gushyingirwa bitatu ibyo bitatu nubona bidahari niyo yaba ari marayika Gaburiyeli kuko niwe uhagarara imbere y'Uwiteka iteka ryose yo Gaburiyeli yivuze aravuga ngo ndi Gaburiyeli wawe uhagarara imbere y'Imana niyo yaba ari Gaburiyeli wamanutse ntuzigera urongora cyangwa urongorwa n'umuntu ndagusuhuje kandi ngo ha ikaze mu izina rya Yesu Kristo wofunga iki kiganiro Imana iguha umugisha nizera kumeze neza ari hirya no hino mu bihugu bitandukanye ukunda ibiganiro byacu byivuga butumwa kuri televiziyo SINAI twakiriye umushumba wacu mukunda kubona turi kumwe nawe ndakwingingira iki kiganiro kire bukirangize kuko ugiye kwiga ugiye kunguka hari byinshi utaruzi ugiye gusobanukirwa mu bijyanye n'ijambo ry'Imana ariko aho turihuza n'ubuzima busanzwe kuko turacyari mu isi mu gihe tutarajya mu ijuru dukeneye impuguro nk'izi ngizi niyo mpamvu tubahaye ikaze mwese iki kiganiro kire bukirangize uraza kunshimira nyuma kuko tugiye guhugurika tugiye kwiga aho turi kumwe n'umushumba Pastor mbahaye ikaze mu kiganiro eh murakoze kandi mbere ko dutangira tubanze dusenga Imana kugira ngo ibane natwe umwanya wose tumara ndetse n'abareba ikiganiro bose bizagira icyo bifasha imitima yabo ikaze mu isengesho turagushimye mwamana yacu
duhora tubigusaba iteka ryose ngo ujye uturinda ibintu by'impfabusa. Reba iki kiganiro, abari wowe ukiyobora, abari wowe wigisha abantu bawe, waduhaye isezerano uratubwira ngo Umwuka Wera naza ni we uzatwigisha, azenda ku byawe bidusobanurire, azemeza abantu iby'ibyaha n'iby'urubanza n'ibyo gukiranuka, azatubwira n'ibyenda kubaho, azaduha n'imbaraga. Turagusabye rero Mwami Umwuka Wera ngo abari wowe uyobora iki kiganiro, ushyiremo ibitekerezo by'ijuru by'Umwami wacu yifuza kubwira abantu be byose bigaragare muri iki kiganiro, kandi uzacyumva wese kizamwungure, kizamwubake, kizamuzamure, kizamwigishe, kizamuhugure kugira ngo ashobore kumvira Umwami wacu kandi no gusohoza imigambi ye ku buzima bwe. Mu izina rya Umwami wacu Yesu Kristo tubisabye. Amen. Amen. Ikaze mwese kandi mugubwe neza muri Kristo Yesu. Iki kiganiro kirebuka kirangiza, ndakwizeza ko uri buze kunguka, ntabwo uri bwicuze umwanya wawe ugiye gufata ukiriwa. Pastor Mbaye Ikaze mu kiganiro uyu munsi tugiye kuvuga agaciro cyangwa se umumaro wo gusenga mu rugo, waba warugezemo cyangwa se ku rubyiruko batararugeramo. Tukiriwa Pastor, ubundi gusenga bimaze iki? Umuntu adasenze byamutwara iki, ku buryo bigomba kubihamara ingombwa ko umuntu agomba kubanza gusenga mbere y'uko yubaka? Bo reka tubanzire dutangiriraho isi yatangiriye. Yego. Ubundi Bibiliya itangirwa n'amagambo ane avuga ngo mbere na mbere Imana. Yego. Aho ngo bigwira ngo ikintu cyose cyatangiwe n'Imana, gitekerejwe n'Imana, kigambiriwe n'Imana. Umuntu wese uzashaka kubaho neza akagenda asohoza imigambi y'ubuzima bwe, nawe yagombye gusubira muri uwo murongo. Kuko buriya igice cya mbere n'icya kabiri cyo muri Bibiliya, n'igice cya 21 n'icya 22 cyo mu byahishuwe, biduha isura y'uko twagombye kubaho. Kuko mu gice cya mbere n'icya kabiri niho hantu Imana yarebaga ibintu byose ikavuga ngo ibona ari byiza. Rero umuntu wese ushaka kugira ubuzima n'Imana yajya ibureba ikavuga ngo ibona ari byiza, yabye ngombye gutangira kuri ijambo rivuga ngo mbere na mbere Imana. Niba ubyutse mu gitondo ukavuga ngo mbere yuko numva radio, mbere yuko ndeba WhatsApp, mbere yuko fata telefone, mbere na mbere Imana. Niba ngiye gukora akazi, nkavuga ngo aka kazi ngiye gukora reka mbanze nzane Imana muri aka kazi, mbere na mbere Imana. Niba ngiye kubaka urugo, ngiye gushaka umugore cyangwa ngiye gushakwa n'umugabo, habanza nkavuga ngo ibi bintu reka mbanze nshyiremo Imana mbere na mbere Imana. Ibintu byose umuntu uziga gukora gutyo ntabwo azigera abyicuza mu buzima bwe, kuko ni ku isi yatangiye, kandi ushaka yuko ibintu bigenda neza niko bigomba kugenda. Uretse wenda ko turibuze no kugenda tureba ingero muri Bibiliya, icyo Bibiliya ivuga, binashimangira ibyo ngibyo maze kuvuga. Rero mbanze mpere ku kintu cyitwa inyito yo gusenga. Buriya gusenga abantu benshi babizi nabi. Gusenga byatangiye kubaho umuntu ntacyo afite asaba. Kuko Adamu na Eva bari muri Edeni ntacyo basabaga kuko nta bukene bari bafite. Ngira ngo hari imvugo iriho ivuga ko ngo gusenga ni ugusaba. Nyine nibyo nibo gushaka gukosora. Kuko abantu benshi bitiranyije gusenga no gusaba. Ubundi Adamu na Eva babanaga n'Imana, bakaganira n'Imana, Imana ikabagenderera. Niba bari bazi aho iri nabo nibwira ko bayigendereraga. Ariko ubundi batubwira ko Adamu na Eva babanaga n'Imana ikajya bagenderera mu mafu ya nimugoroba. Kandi abantu benshi nuko batabizi, burya mu mafu ya nimugoroba uko dutekereza umunsi no munsi si umeze muri Bibiliya. Burya mu mafu ya nimugoroba habaga ari mu gitondo. Kuko muri Bibiliya uzasome baravuga ngo burira buracya, uwo ni umunsi wa mbere. So mu mafu ya nimugoroba ubundi umunsi utangira nijoro. Muri gahunda y'Imana umunsi utangira nijoro, urira bugacya ukaba ari umunsi, kongera gukira bugacya. So bivuga ngo mu mafu ya nimugoroba mbese nibwo Imana yazaga igiye gutangira umunsi, bagiye gutangira umunsi bakavugana n'Imana. Kubera iki? Nibwo bahabwaga gahunda bakayirarana bakayikora baka. So icyo ni ikintu tugomba kumenya ngo aba bantu babanaga n'Imana bakaganira n'Imana bagakorana n'Imana mbere y'uko no gusaba bibaho. Ku buryo gusaba byaje nyuma ya Edeni, batangiye kujya basaba Imana, Mana ko twabuze ibi ngibi, Mana ko twarwaye, Mana ko twagize ibibazo. Gusaba byaje nyuma ya Edeni. Ni nayo mpamvu uzabona Adamu na Eva bamaze gusohoka muri Edeni, bari bafite Abeli na Kayini, Kayini yica Abeli,
noneho Imana ibashumbusha seti baravuga ngo mu gihe cye abantu batangira kwambaza Uwiteka. No bivuga ngo abantu noneho batangira gusaba Imana kuko bamaze kubona yuko hari icyo babuze. Bakwiye kujya babwira Imana ikabatabara kuko ni Imana y'imbabazi. Mu bakobwa cyangwa se abasore badukurikiye bitegura kubaka ashobora kwibaza mbese gusenga ubundi yabitangira ryari gusengera urugo rwe abitangira ryari ubundi giye nyambibwira ababyeyi ahubwo na mbere yuko basengera abahungu n'abakobwa bisengera yambwira ababyeyi ngo nubona ababyeyi umwana w'umuhungu uje utangira gusengera umugore azarongora mukazana wawe muyandi magambo kuko abantu benshi barakererwa reka nkwereke ntubona nk'ibyaye umwana ibyaye umwana aza ari akabebe ari agahinja yego nta ujya atekereza ngo uyu mwana uvutse ni umuntu Imana yaremye imuremeye imirimo myiza iyo yiteguriye kera ngo ayigenderemo muri Kristo Yesu buri mubyeyi wese yagombye gutangira abwira Imana nka Manoa muri uzarebe marayika yabwiye umugore wa Manoa se wa Samusoni ati uyu mwana ugiye gusama ni speciale igihe uzaba umutwite hari ibintu ugomba kwirinda hari n'ibintu ugomba gukora navuka hari byo muzirinda uzirinde kunywa inzoga igihe uzaba umutwite n'ibijyanye n'inzabibu utazibeshya ukabikoraho Imana mbese yashyizeho bariyeri nini kugira ngo atazanibeshya akabyitiranya kandi namara kuvuka icyuma ntikizamukure ku musatsi kuko azaba umunaziri w'Uwiteka kuva avutse urumva icyo gihe umugore yabibwiye umugabo w'agato yandika duhamagare marayika nguwo aza bidusobanurire neza tumenye uburyo tuzarera uwo mwana ubundi natwe tukagumye gukora nka Manoa tukabwira Imana ngo Mana uyu mwana umpaye azaba iki ugahora usenga ubwira Imana ngo Mana uyu mwana umpaye umfashe murere ku buryo azaba icyo ushakaga kwabacyo kuko hari igihe ababyeyi ubu ngubu niba wenda ndi dokiteri numva ko umwana wanjye agomba kuba dokiteri kandi hari igihe Imana iba ataramuremeye kuba dokiteri yego akaba yamuremeye kuba umukinnyi w'umupira hari benshi bagize ibyo bakora bidahuye ikaba yaramuremeye kuba umucuranzi ariko Imana yaguye atari ko dadi ndashaka igihe kuba umukinnyi w'umupira umukinnyi w'umupira umwana wa pastori umucuranzi sagihobe umwana wa pastor ugomba kuba dokta ukaba umuganga ukaba umucamanza ariko Imana yigavuga ngo ya uyu namuremeye kuba umucuranzi akajya himbaza izina ryanjye none ngo tugatangira gushaka impamvu ngo abantu b'abacuranzi babibirara ngo ariko hari n'abandi babirara atari abacuranzi ngo abantu b'abacuranzi ngo ntibagira inzara zo kwishima ariko hari abakire bakijwe n'umuzika cyane nk'uko hari abakire bakijwe n'umupira ariko kubera ko imyumvire yacu tutazi ngo umuntu azahimbaza Imana ate kuhari Imana ivuga ngo uyu nguyu nawe umukinnyi w'umupira kandi anyize azampesha icyubahiro mu buryo bwe wowe ukaba wumva azaba umukinnyi w'umupira nka Messi azaba umwubatsi ntabwo mvuga ko Messi yubaka insengero kuko ntawe ndumva yazubatse kuko sinzi n'idini ye ariko ni umwe mu bantu nzi bahembwa amafaranga menshi kwisi yego yego ariko rwa ati uyu muremeye kuzaba make of money gusa kugira ngo za making amafaranga ikamushyiramo gift yo gukina umupira akavamo umukinnyi w'umupira uzajya finance insengero wakaba ariwe muhamagaro ariko kubera ko twese tutazi kureba ibyo bintu turebera hafi nta mubyeyi ujya usenga ngo Mana umpishurire iki umwana yaremewe kugira ngo umufashe azabe icyo yagombaga kuba cyo kuko tuzi twebwe iteka tugarukira hafi tubona ibintu mu buryo bwacu hari igihe numva bavuga mvuge nko kuri ibyo by'abakinnyi b'umupira hari igihe mbona amafaranga bari abakinnyi b'umupira bahembwa aho bantu bagenze waba ari umukinnyi w'umupira nk'uri yarizeye Imana impact yasiga ku isi yabikomeye cyane ntabwo wayigenzu ariko twebwe usanga ibintu bakubwira ngo ibyo ni iby'isi ngo ni iby'iki kubera iki ntabwo tuzi kureba nk'uko Imana ireba ariko reka wenda twikomereze so bikubwira ngo gusengera abana byagombye gutangirira mu babyeyi kugira ngo abo bana bazabe icyo Imana yashakaga kuba cyo ariko kenshi ntitubikora ya aho ni kubagize umugisha wo kugira ababyeyi pastor dufite n'ikindi gice cy'abantu batagize umugisha wo gukomeza kugira ababyeyi ku buryo usanga ameze nk'uwireze none akisanga ari ugomba kwisengera rero oya nta muntu wirero ubaho buryo umuntu arerwa n'Imana hari ubona kugira ngo yewe ngo narireze ngo niyo mpamvu ngo nitwara gutya ngo no wowe uri muri ibeshya wenda wowe nk'urugero yewe papa bamwishe mfite imyaka 5 nkura mfite umujinya nanga abantu urumva ibintu by'amoko byo mu Rwanda yego nkura nanga abantu rwose
nkabihisha nyine kubera ko icyo gihe twari no mu gihugu tana bivuga cyane uretse ko nigeze kubyigishaho muri za 87 abantu bose bagwa mu kantu batuye umuntu iba yadukanye n'ibiki ariko byo si byo nene bitaza kutwicira n'ikiganiro noneho uwo mujinya nagiraga nka yo ubiyo data baho hari ibintu mba ntarabuze iyo data baho simba narabuze ibiyo data baho simba narabuze biriya noneho uke Imana iranyiherera namaze gukizwa yarangira rero ibyo bintu uvuga so ntiyabayeho koko warezwe na nyoko hari ibyo atabonye ariko suko yari yabagatabishatse yego hari ibyo utabonye bikoroheye kubera ko ariko nta bandi bantu zibari bafite base ahubwo ari bo babereye ikibazo ntibagire no kubyo bagombaga kugeraho subiza amazi nyumva rero rero uzi ko ari byo hari abana nzi base babujije kwiga ariko gye nubwo narezwe na mama akantira umwete wo kwiga hari abana nzi bari bafite base bafite n'ibintu batana warihiriye ngo bajye mu ishuri cyane Imana yambwira ngo nakubereye Yesu sinzongere kumva uvuga ngo wanga abantu kuko utagize so ndihana ndameneka kandi nshima Imana ubwo nabonaga kuko Imana yamwise ngo ubi byo wagezeho ku musozi w'iwanyu abana bo kwa kanaka wari ufite amafaranga uwo keka kuko afite amafaranga ni bangahe bafite doktora ni bangahe bafite masters nk'izo ufite abo wakekaga ko bizabahira bikabera byiza subiza amazi nyuma rero yaguze ko ari byo twebwe abana b'umupfakazi nitwe twize ku musozi wacu bikubwira ngo umuntu ukubwira ngo jyewe narireze uyu mu rutoya uribeshya ntabwo ari we bireze Imana yakubereye umubyeyi ni nayo mpamvu burya bihindukira kuko Imana yakubereye umubyeyi kakubwira ngo ubwo nakubereye umubyeyi nkufiteho itegeko so nta muntu ufite uburenganzira bwo kuvuga ngo jyewe ngo narireze ngo ndibarigira ngo niyo Mana sinyikeneye ariko Imana ikubwira atari kubyo ngibyo ni imbabazi zanjye ubundi nkoze ibyo urimo kuvuga wabona yuko ubuzima bwawe bwarangira ngira ngo hari n'abantu pasite sinzi niba mujya mubibona bamera nk'ababikangisha mu bandi akavuga ati ngiye narireze ntimumvugeho ngiye narireze ibyo bintu ntimubinzane donc narireze ikaba narireze ikamera ariko burya ni no kwihemukira kuko ubundi kuratira abantu ko wireze ntacyo ubaratira kuba serifu hariho n'abantu bavuga ngo ibyo nagezeho byose ni yo byigijeho nk'abantu ya ubwo ngubwo no kureba nabi nta bari igira ubaho kwisa buryo umuntu agirwa n'Imana umuntu akagirwa nabandi kuko nibyo wagezeho buri hari abantu babigize mu ruhare nta muntu ubaho nuwo ngo ukubwira ngo yarireze hari umuntu wamuhaye akazi wenda aramukorera yego hari umuntu wamutije udufaranga duke yaracuruza ariko iteka ryose Imana ishyiramo akantu kazakwibutsa yuko utari warije mura rubyiruko cyangwa abantu bari gusenga rero ashobora kwibaza ati se usengera urugo cyangwa familia giye kubaka pastor senga ati yigiriza ubusimisi 21 yirirwa mu rusengero urega nkubwire n'ubu twebwe turi mazengejwe iminsi 40 giye njye mbwira abantu giyewe Shobora kwiriza iminsi 40 njya nijoro nk'abayisilamu kandi ntibigire icyo bintwara uretse gusa kureba ukabona harimo kunanuka ariko nta kintu bintwara ariko nshobora kwiriza iminsi 40 kandi ntarimo gusenga nk'uko bikwiriye so kwiriza ntabwo ari grave ntabwo ari kwicisha inzara ngo Imana igire impuhwe oya hari ibyo ndeka kugira ngo nereke Imana ko ibyo bintu bishaka cyane rero kora ngo wende ngo nayikwiriza iminsi 3 nakwiriza 5 reka da ushobora no kwiryamira ugasinzira upfa ko waregura ubuzima bwawe Yesu kandi tumva rero Yesu ngiye nta nubwo nzigiriza ariko ubuzima bwanjye ndabukweguriye kuva ku wa mbere kugeza ku cyumweru ubutegeke umugore nzarongora ariwe uzamuzana ninjya kwihitiramo uzabyice bisigaye rero ngiye njye mbibwira abantu nkabwira ngiye ndiyiriza pe njyewe n'iminsi 40 narayisenze ubwo turya nijoro ariko yego tugeze ku munsi wa 20 wa 19 da 20 zaba rejo ejo hazaba ari 21 n'uwa 20 nibyo nshobora no gusenga 40 ntariye kuko narabikoze kandi birakupa yego ariko ntabwo ari uburyo bwo guhata ukuboko kw'Imana kuko Imana iduhera ubuntu so rero ibi ahubwo principe abantu bagomba kwiga nkabo basore bashaka gusenga Imana ye ari ibintu byinshi nagiye niga kubera ko nagendanye n'Imana nkiri muto hari igihe ugenda ugatitiriza Imana ugashyiramo kamera nk'umuntu uvuga uti mivuba ugashyiramo imbaraga nyinshi ugatitiriza ariko rero turi gusimama kidogo uhagazeho gatoya gabanya vitesse ruhuka
mbanze nkubaze ikibazo ubundi urabona ndu uri umusore nashingira burero ndujya gusengera umukobwa cyangwa umuhungu ntukibande cyane kukubwira imana ngo uzazane uwo tubana uzibande cyane kubwira imana ngo mana nyigisha uko nabe umugabo washingira ukamuzanira umukobwa wawe uwumva ushima kuko twese tujye imbere y'Imana dushaka umukobwa najyaga imbere y'Imana uranzi nanga umugore wa munyamahane sinshaka umukobwa usambana sinshaka umukobwa umw'inzoga si ntujya uvuza abantu bakwigisha ngo ntujya imbere y'Imana ngo ujye ukora portrait y'ubushaka ngo ugende urondore umushushanyo uvuge neza ngo azaza ari umuhungu mwiza muremure ngo useka neza ngo witonda ngo utavuga amagambo menshi cyangwa uzi gutera urwenya ufite inzu ufite imodoka ufite ikofi nabo ujye umva abantu bigisha gutyo neza ngo ntujya gushaka umugore ngo ujye ubanza umushushanyo ushyira Imana bese ngo mwisengesho ryawe usobanura ubushaka Yewe rero ibyo nagiye imbere y'Imana irambwira ngo ya wowe urimo urasenga nabi ubwo ni mu gihe mwari muri kuramageza nari ntararambageza ahubwo nari ndambiwe kuko gihewe narongoye ntinze kubwo igihe cyacu ariko muri kino gihe ntabwo nari ntinze cyane ko narongoye mfite 32 icyo gihe mu gihe cyacu barongoraga ari batoya narongoye ntinze na mama yaramaze kundambirwa ndibuka mfite imyaka 30 nyamunda kubaza ati bitari we yaricaye arangaburira amaze kurya arangwita ariko ati ujye ubona abana ba mushiki wawe mushiki wanjye rero murusha imyaka 3 kandi we yarangije sogonderi afite imyaka 20 ahita arongoka 21 noneho 21 mushiki wanjye ararongoye ndagenda nkubita imyaka nk'9 nkiraho ngaho urumva nyine ekaririmo umwana we w'imfura ubwo yari ari muri primaire ayigeze hagati ubwo ni umwuzukuru wa mama nyine umwuzukuru wa mama yego aho mama arambwira ati ariko ujye ubona abana ba mushiki wawe nti ngo hari icyo bikubwira se nti ndimo ndasenga arekeraho ngaho ntabwo mama avuga amagambo menshi wahise wumva icyo avuze mbese uwo yarabimbajije arambwira ati sebure ntacyo bikubwira nti ndimo ndasenga aricecekera hanyuma aciyeho imyaka 2 itatu urebye arongera arabimbaza ariko wibuka ibintu twaganiriye haciyeho imyaka 3 cyangwa warabyibagiwe ko wambwiye ngo ikisi naguye ko ndimo gusenga Imana irimo irasubiza se cyangwa tuyitabare tuyifashe urumva mbese nawe narigezeho na mama umbyara ambaza niba akwiye gutabara Imana akayifasha yego noneho icyo gihe muri iyo myaka ko gihe nakijwe mfite imyaka 25 ndongora afite 32 rero Imana narititirizaga iyo niyo myaka umuntu atitiriza ariko iyo gihe nyizwa nari mfite umukobwa twuzura hanyuma aza kunkatira nyine kuri 27 abona ntaho ngana arankatira habura iki pastor nta n'ubushobozi ni kwa gusenga umubwira ati ndacyasenga ukabona we ibyo gusenga n'irimo ari muri rimbyi njye nkunda kuvuga bavuze ngo nta body nta mani nta niki niki yabonaga nta niki niki akabona nta nzu akabona ndi umwarimu akabona bisi cyerekezo nta niki niki yego nuko honoro ubwo icyo gihe urumva uwo yavuyemo ariko n'iyo wari waramwishakiye turuzura noneho ngira ngo Imana yari yavuze ngo uyu yarangije misiyo ye mu buzima bwa kamemo yagize umumaro yego kuko niwe watumye nkizwa uwo yari umurokore ntariwe yego kamemo yagize umumaro munini cyane hari igihe Imana ishyira umuntu mu nzira yo kugira ngo igukebure nimara kugukebura umubwire ite wowe ikomereza urugendo ubu ngubu nka Paulo na Barinaba ubwo yambereye Barinaba bigeze mu nzira aciye inzira nanjye nshya njye naramutahiye n'ubwo nta mujinya nta rwango iyo harimo n'inyigisho ko twabyumvikanyeho wabona ndamubwira ni uko yigendere nta kibazo abandi biyo birangiye ahaciye yahacisha umuriro avuga ati wanesheje igihe ubwo twarakomeje turakundana namutahiye n'ubwo yego nuko uko twarabarokore iso ariko abona tubyumvikanaho hanyuma rero ntangira gusenga noneho kuva kuri 27 ubwo mfitemo imyaka 6 ndetse 7 urebye yego yo gutitiriza Imana imyaka 7 yo gutitiriza Imana nyubwira mana unzanza ni umugore umeze gutya umeze gutya mbese bya bindi twahoze tuvuga cyo Imana nayihererana nayirembeje irambwira ngo ariko
mbere yo kumbwira portrait y'umugore ushaka yewe nzaguharenza uwo nguwo ariko se uri umusore nshobora gushyingira umukobwa nizera icyo ni cyo kibazo ahubwo buri musore wese yagombye kwibaza ubundi mbere yo kujya gutitiriza imana uri umusore imana yaha umukobwa yizera yabiri fiel yo kuba ya kavuga ngo uyu mukobwa nkuhaye I trust her ndamwizera uyu muhungu nkuhaye ndamwizera wowe se uri umuntu imana yashyingira uri umuntu waba umukwe cyangwa umukazana w'imana icyo nicyo wagombye kujya imbere y'imana aho ukavuga ngo mana ndemamo umuhungu washyingira kuko iyo uteka kwishimye ibindi byose arabyikorera buri ari umusenga nabe ye imana yarabinyigishije hanyuma ndabyiga ndabimenya ntangira ahubwo kureba ibintu nange nkuye gukosora ibintu nkuye kwiga ngo nzave mu mugabo uzubaka urugo rwiza umugore yaramuzanye kugeza umunsi sinye harimo wa mugani hari nibyo ntasabaga yashyizemo yego yego nk'ibintu by'uburanga sinajyaga mbishyiramo ariko yagiye kumuzanira ngo ke reka nkwereke ko yo nkuhaye ndaguha inzanira umukobwa mwiza pe irangira imutera kunkunda wow arankunda ariko bya bindi bwo ngo byo gukunda nyine kandi ubwo byo wari wasabye nti bishobora kuba bitari birimo ni niyo ngiye oya ibyo byo byarimo ngo najya kugira mu Imana Imana uzampa umugore nkunda ariko nawe akankunda utari wa wundi uzaza akaguhararuka yego muri uru rubyiruko baragiye wenda arasenze birakunze ageze mu rugo hari giye bitekerezwa ko kuba mu rugo habaye ibibazo ari uko habayeho gusenga nabi pastor oya reka tubanze tuve kuri kiriya kinyuma rimwe na rimwe impamvu havuka ibibazo ari uriya muhungu ari n'uriya mukobwa ntiba barakoze uwo mwitozo nakubwiye njye mbibona iyo twigisha abageni iyo turimo kubigisha twe twateguye inyigisho nziza nibura by the way zirimo bimwe mu byo nize muri icyo gihe mu by'Imana yanyigishije wenda nshobora kuza kubabwira yego noneho twaba turimo kwigisha abageni nkabona abantu rwose bari confident yuko babizi ko batanakeneye no kubibigisha nta ntibabishyiremo n'imbaraga nibyo wabwiye gukora ntibabishyiremo imbaraga kuko nk'iyo turangije kwigisha abageni tugira ikintu twita family project bakora gukora icyerekezo cy'urugo mugiye kubaka kandi icyo gihe n'umuhungu n'umukobwa bari kumwe ariko ukabona bariyizeye yuko babizi bose bari yabiyizeye bigeze bubaka urugo hehe none bagira byatangira guhambuka niho umuntu waba agiye kugura imodoka mu rutari ubwo ugiye kugura imodoka reka tubanze tukwigishe kwitwara yego tukwigishe n'antrotiye yayo ngo yango ibyo ntabwo ari ngombwa ngo niza yamara kugura imodoka agasanga atangiye kuyihonda kubikuta atangiye kuyigiraho yayishe za ukabona kuki urindira ko ibintu bigupfana ngo wige kubikora neza ngiye cyo nshimira Imana nuko yabinyigishije ntarashaka ngira ngo yari bizi ko bizakenerwa kubibwira abantu cyane rero icyo ngicyo nabwira buri muhungu na buri mukobwa ngo wenda ibyo mbere yo kuvuga ngo ibintu bizagenda nabi banza wige no kumenya gukemura ibyo bibazo kuko Imana irabikwigisha ikabanza ikabwira ngo yareka mbanze nkwigisha ku rugo rwiza rusa ubanze mu mutwe wawe winjizemo kuzuba ku rugo we kugendera ku bintu gusa by'amarangamutima abi kuko amarangamutima ashirana n'agaharo ibyo ujya wumva bavuga ngo destiny ashirishirana n'agaharo so icyo rero iyo Imana yakwigisha igategura umukobwa igategura n'umuhungu iyo wahuje rwose minimum ibibazo biza nyuma nzi neza ko nk'umugore narongoye imyaka ya mbere yose ibibazo byatangiye kuzamo wenda haje abana nabo batangiye kuzanamo ibyabo bitekerezo batari ariko ubundi kandi n'uno munsi iyo wize ibyo ngibyo nibyo nabyo biza nk'ikibazo mu rugo ariko ntizikiza nk'ikibazo hagati yawe nawe ikibazo gishobora gukemurwa nyine oya nibindi no hagati yacu ntabwo turi intungane biravuka biraza hari byinshi tutumva kimwe twigeze kujya ahantu tuganira ku bintu bimwe na bimwe mugore wangira avuga ati yewe bira binandwana avuga ntabwo tubyumva kimwe eh umuntu tuza guhura ngo ati eh ati mugore wawe yavuze ngo hari ndabona n'ubundi mugore wanyi ntabwo ari fotokopi yange hari ibintu byinshi tutumva kimwe ariko ntibituza gukundana yego
aho niho benshi banagirira n'ikibazo. Iyo rero Imana wasenze Imana nk'uko tubivuze turi ari nayo nama turi gutanga bigakunda Imana ikaguhuwo wasenge cyangwa se urenze wo wasenge nk'uko mwarimo bivuze bikagera mu rugo pastor hari abatekereza ko noneho urwo rugo rugiye kube deni nta n'igicurane kizageramo nta kibazo na kimwe gishobora kugeramo no muri deni satani yarahageze so oya buriya twari turimo kuganira ku bintu byo gusenga yego kintu cy'ambere muziga iyo wize gusengana n'umugore mugasengera ibibazo mugashimira n'ibisubizo mugasengera ingorane zose mugasenga rwose niyo hatera amadayimoni y'igitero nka wa muntu wari ufitemo amadayimoni yavuga ngo ni legioni murayakubita akagenda ariko iyo kubisa amadayimoni nawe usigarana hari ibintu bisigara bibabara ku nkoko ku bipfunsi byawe so ibibazo bibaho n'ingorane zibaho ariko murabirwanya mukabije dahera kujya mu rugo utitegura ko hazabaho ibibazo ni inzira ya mbere yo kugira ibibazo no mu cyongereza bavuga neza ngo when you fail to plan you are planning to fail ngo iyo utiteguye uba witeguye guhura n'ibibazo rero niko bimera iyo basenze pastor hari utekereza ko rero iyo ugeze mu rugo gusenga biba bitagikenewe kuko wamaze kubona uwo wasengeraga cyane cyane ku nsoresore nkamwe abagabo rwose buriya muri hopeless muteza ibibazo abagabo benshi basenga iyo batarabona abagore iyo amaze kubona umugore ari Imana arayiparika ari umugore aramuparika ibintu byose akisubira mu majyamo agasubira mu bigare ibintu bigapfa ngo ni ibyo ngibyo washakaga n'umugore wo kuza ugaparika mu rugo ntimujye muganira ntimusengane ntimusubire guhura n'Imana ariko ibyo bikubwira abantu batameze nk'abo muri Edeni buriya muri Edeni ntabwo Adamu na Eva basengaga kuko bafite ibibazo banezererwaga Imana kuko ari Imana yabo ibaha byose yabahaye byose ibyo rero ngira ni ikintu dukwiye kongera tukagarukana tukagisobanukirwa iyo babaze kugera mu rugo pastor gusengana hagati y'abashakanye bimaze kidoko kwa kundi umugabo n'umugore nyine bagira igihe basengana bari hamwe begeranye bifite umumaro ki hagati yabo gusengana no kubaza ngo bigire ubuhe mumaro ni nk'uwakubaza ngo guhumeka bimara iki gusengana ubundi Adamu na Eva guhura n'Imana byari part of mbese byari mu mibereho ya buri munsi so gusengana nibwo buzima nyabuzima ariko umbwiye ngo bimariki reka nk'uyu ibintu bigera kuri bingahe kubera ko turi hanze ya Eden yego icya mbere bimara bigarura Imana mu rugo kandi urugo rurimo Imana satani nta rutemberamo icya kabiri bimara bizamura communication ubusabane hagati y'umugabo n'umugore kuko kugira ngo muzasengane mwebwe babiri yego nuko mpamvu ufitanye communication nziza nubona umugabo mutagisengana cyangwa umugore wawe uzamenye ngo ubwo n'imibanire yanyu irimo irapfa kuba mugari mutameze neza ari cyo mutumvikana biragoye ko mwakwicarana mama mutari tayari oya n'ikizakubwira ko iwanyu bitameze neza hari igihe muzicara mwajyaga musengana mukicara mu buriri nkatwe twebwe dukunze gusenga twicaye mu buriri mu gitondo tubyutse kumva mwese habuze n'umwe ufata iya mbere ngo asenge kumenya ngo agomba kuba ari ikintu kitarimo kugenda neza so bizamura communication icya gatatu gusengana bigabanya ama stress menshi kuko nk'iyo mbyutse mu gitondo nyambibwira abantu bawe nje iyo mbyutse mu gitondo cy'ambere banza kumeka inga shoka ko umugore wanjye hari ari muzima hari gero ubwira abantu ngo iyo mbyutse mu gitondo ngo umusuzu umugore wanjye tukaganira bo bagahita bumva bya bindi nyine abagabo n'abagore bakora bakora yego oya ni ikiganiro kinyi cyo kumaza ngo ariko uyu munsi uririrwa urakora iki warose iki ni ibiki biguhangayitse ni ibiki iyo ubonye umuntu ufungura ukambwira uti rwose mbyutse kuko burya ninjoro wagira ngo ama stress yose atumanaho urakanguka ugasanga ibintu byose byitekeye ku musego byose bimwe birakurura bikujyana hayo n'ibikujyana byakujagaritse mu nzozi nako umuntu uza mu bitotsi yego icyo gihe iyo bitondetse mukabiganira mwarangiza mukabisengera umutima uraruhuka kandi ukagira gahunda mu buzima icyo ni ikintu gusenga bizana gusenga bizana ibisubizo mukora imishinga mukayisengera mukabona Imana isubiza bikabatera kwishima rero hari ibintu byinshi gusenga bikora mu rugo ahubwo abadasenga mbagirira impuhwe nyinshi bahomba byinshi bo guhomba gusa
Eh do nyimera dusubira inyuma harakano gato mwavuze kubijyanye no buryo bwo gusenga bukwiriye rimwe na rimwe dukoramo n'amakosa abasore cyangwa urubyiruko tutabizi ko tuguye gusenga ukaba uwo ugera ku rwego Imana yashingira dusoza pastor umuntu uri gusenga washobora kumenya ko yageze ku rugo rwego Imana yashingira cyangwa ni Imana ubwayo ibimenya yogena aho ni mugahangayike n'abapagani bararongora n'abadasenga bararongora wewe nusengera umugore mparambwira abantu bawe nusenga ukaza ukicarana n'abahungu n'abakobwa muririmbana musengana mugendana ukumva ntawe umutima wawe urafataho ujye umenya ngo ubwo wawe ntaraza cyangwa igihe cye ntikiraza kuko hariho n'igihe ashobora kuba ari aho ngaho Imana ikavuga ngo rwego yo nitegereje mbona utari ready kandi ahari reka mbe nkukinzeho agahuka maso nzagakuraho umunsi nzabona numva ndi uri tayari kuko nk'umugore wanjye twari tuziranye sinzi imyaka ubwo nari ndimo gushakisha hirya no hino kandi ndi iruhande ariko kaka Imana ikuraho kandi nambwira ngo ubundi urashakira kuresa nguyu ariko ubu bivuga ngo namaze kumutunganya namuteguye imyaka yawe ni yingiye burya rero ntugahangayike iyo ha Imana ikintu ntukagihangayikire ujye utuza uyitegereza ariko ibyo bintu kubwira abantu ngo utuze utegereze Imana ngira ngo utegereza pastor aho ho bihita bibi kibazo hari biragorana ariko burya muri kiriye gihe cyo kugorana Imana ibirimo kugupima ese uyu muntu azamenya kuntegereza uzarebe ibyo icyo kintu Imana ikunze kugikoresha abantu Samuel yabwiye Saul tuzantegereze nzaza ntambi igitambo Saul ararambirwa atamba igitambo Samuel aje asanga ya gitambo ibi bintu wakoze nibi abantu benshi bararambirwa na ba Petero uzarebe ibibazo bahora gahoza Yesu ngo ariko iki nicyo gihe ugiye kuza n'umugambi wa Yesu ariko gato ariko muri moro wizi ibibazo bitari byo mwakwihangana mwebwe ni mwihanga nibuza muzaho muhari muzabwo twebwe rero dukunda ibintu byihuse ariko Imana yo iyitetse kera nyogokuru yajya gateka inyama nyumva ngo Imana iteka nka nyogokuru nyogokuru yajya gateka inyama akazishyiraho sambiri ya manywa kandi akaziteka mu cyungo kibumba akajya ashyira mu rukwirumwe kashyira mu rukwirumwe akajya rwenyegeza rwajya gushira kwa rwonyine rwajya gushira kongera mu rundi akongera amazi saa sita inyama za mukecuru zikiri kuziko saa munani ziracyari kuziko akazarura saa kumi n'ebyiri uyu mucyaro waryama kare ariko wajya kuzirya ukumva ni nka shokora kuko yabaga ari boyiro nyine inyama wayirya ukumva rwose irashongera mu kanwa buriya rero n'Imana nayo igenda buhoro ikajya yongeza amagakwi kongeza amakandi ariko yazarura warya iby'Imana yatetse ukavuga ngo umva watekewe n'Imana nta wundi mucefu wagutekera buriya rero nabira byo kurongora iyo wihanganye ukanezeza Imana yarantu nageze mbwira Imana uvuga Imana ubwo araho bigize ndabiretse ibyo kurongora mbivuyemo sinzongera kubitekereza sinzongera no kubisengera ngiye kwicara nkutegereze ahasigaye nkora umurimo wawe yego nkora ibyo wambwiye nawe nuzumva uri ready nzamubona ndi imbere yanjye ubundi singiye guhora ni stress pastor nti kwari nko kwivumbura cyangwa kurambirwa oya ntabwo kwari kurambirwa ngiye uri Imana ndayizera cyane kuko mvuga nti ibyo byose ubwo Imana irimo kubikora gutya igomba kuba ifite ikindi kintu irimo kunyigisha rekane guhora nyititiriza kuko ntibyayinaniye narabibwira bizi singiye kwititiriza nimuzana nzawumva nafashwa kandi yarabikoze biragoye muri icyo gihe kubibwira ubu ngubu ko ahita avuga ati imyaka none ko ibiri kugenda utazi igihe bizaza uzi Imana yarakugeneye kuba uhingaye cyakora iby'imyaka ntimukabyiteho imyaka igucika ijyashya uzu Imana yakugeneza mu gufita ingahe na we guhangayikishwa no kunezeza Imana ibindi nabyo izabyitaho ya Pastor ka tugane ku musozo ariko mbere uko dusoza uyu wamaze gusenga yahuye n'Imana cyangwa se yageze ku rwego rukwiriye ntabwo nasoza nta babaje kuri iki kintu kijyanye nuko akenshi ubwo iyo ari muri iyo process hari igihe hinjiramo ikintu kijyanye n'ubuhanuzi kijyanye no kubaza iby'Imana se ndabimenya gute none ubwa buhanuzi bwaza nabwo ari
ni macuri niba ariko nabyita ukaba urabyishe byose oya rega ngubwire bon je sindi mu bahinyura ubuhanuzi ariko sindi mu babwizera cyane ngo babugendereho yewe ndabugenzura kuko niko bibirimbira hari ibintu bigera kuri bitatu ugomba kugenzuza ubuhanuzi bujyanye no gushyingirwa bitatu ibyo bitatu nubona bidahari niyo yaba ari marayika Gaburiyeli kuko ni uhagarara imbere y'Uwiteka iteka ryose yo Gaburiyeli yivuza aravuga ngo ndi Gaburiyeli wa wundi uhagarara imbere y'Imana niyo yaba ari Gaburiyeli wamanutse uretse umuhanuzi duturanye ntuzigera urongora cyangwa urongorwa n'umuntu udakunda nubona umuntu bakaguhanurira ngo uriya muhungu niwe mugabo wawe ukumva utamukunda ukirimamo mahata bikanga uzabushyize ususpanze ubihagaritse kugeza uzamukundira cyakabiri ntuzigere urongorwa cyangwa urongora umuntu utagukunda niyo bwaba ari ubuhanuzi bubateranije bukabafatanya sibyo icyo nicyo icyo ngicyo ni icyambere icyakabiri ntuzigere urongora cyangwa urongorwa ngo nuko umuhanuzi yabikubwiye nta wundi muntu ushyizeho vyo nkande past nkande abandi bantu b'Imana bagukunda cyane cyane bagukunda kandi bazi uwo muntu bazi uwo bazi uwo muntu bazi uwo muntu kuko ikintu cyica ibintu nk'ubu ngubu nshobora kuba nzi abantu nabani uyu muhungu ari yahuye kuri ya mukobwa ndamuzi ari yahuye kuri ya mukobwa ndamuzi azamutwika cyangwa ari yahuye uri ya muhungu azamuhemukira kuko nubwo yiyoberanya akabaririmba ariko ni umusambanyi wabigize umwuga twabifata nko kubanza kubaza makuru rugose icyo kintu burya nicyo basogokuru na basogokuruza baturushaga bagiraga baranga burya icyo umuranga yakoraga yacaga inyuma akakunekera andi makuru tazi akagenda akakunekera akakurebera uriya mukobwa si umunebwe si umunyamwanda si umunyagasuzuguro si iki akakurangira we ati kwa kana ka ari umukobwa w'ingeso nziza kandi w'iminyamirimo kandi w'uburanga icyo bintu bitatu akakunekera naho muri gero y'umuntu araza gahura n'umukobwa mu bukwe ngo yasekaga neza uzasekana iki uzajunditse iki mu matabo niyo umuhanuzi yabikubwira byo banza ushyireho ugira amakenga ubaza abandi bantu b'Imana kandi bamuzi kandi we kubaza umwe icya gatatu nawe ubwawe ubaza Imana noneho kuko Imana ushobora kuzura n'umuntu pe abantu bamugushimiye nawe wamwishimiye Imana ikavuga ati nyamara buriya n'amakuru wayabajije Imana nyamara ikagwira ngo nyamara uriya mu muzi uyu munsi ntimuzi icyazabejo kuko ushobora kubona umuntu agenda aririmba asenga ukavuga uti uyu nguyu kabisa ni marayika wamanutse mu ijuru kandi Imana ikubwira ati nyamara ihangane umwaka utaza aba yabivuyemo neza wamara kwiyangaje akagukoza isoni use ntabwo ujye ubona abakobwa barongwe n'abahungu bavugaga ubutumwa bagiraga bati yamara kumugeza mu rugo akabivamo ukibaza niba ari wa wundi wa cyagihe cyane cyangwa akaba yaraje yishushanya kuko hari abantu bishushanya neza rwose akaza yarabidesinye neza umukobwa yigeze kuza umuhungu araza aramubwira ati rwose numva naragukunze n'iki umukobwa ati sinshobora kurongorwa n'umuhungu udakijijwe umukobwa ati se gukizwa bisaba iki arabimubwira uraza ukabatizwa amazi menshi nanamubwiye Yesu amubwiye amazi menshi ukabatizwa amazi menshi ugasenga ngo ati byo gusa araje rwose arasenza aranize abatizwa amazi menshi arangije ku munsi w'ubukwe urabiza warakore ntidutondeka inzoga yego asanga defile inzoga zose zibaho zatashye ubukwe bakigera murese buse ati sesheri ibi nibiki ati ubwo iwanyu bwararangiye ubu nubwo iwacu ati kandi ubimenyere niba ushaka kudivorusa uyu niwo munsi aramutwara binyinkota hari we nyine urumagiho ukihangana wambuga n'uwazabejo ugasiga rusenga ngo Imana wende izagutabara imukize kuko ibyo abantu bakubwira nakubwiye ngo ibintu bitatu
tega amatwi umutima wawe ntuzarongora udakunda cyangwa utagukunda iryo nijwi ry'umutima wawe tega amatwi abandi bantu b'Imana kandi bagukunda kandi bazi uwo muntu basenga Imana kuko bushobora guha ikivuzo bamwiritse uriya muntu uko mu muzi yamviramo umugabo cyangwa icya gatatu tega Imana amatwi kuko Imana ishobora kubwira biriya bakubwiye nibyo wibwira sibyo kuriya muntu azakubereho ibyo ikibazo rero nuko iyo bivuga gutya biroroshye kubivuga yego nundi mwitozo kubikora ariko uzabikora bizamuhira bizamugirira kamaro pastor iyo tugeze kuri iki kintu cy'ubuhanuzi aho ho mukurambagiza ngira ngo akenshi birahapfira cyane kuko hari izo nyingo mutubwiye n'izingenzi cyane kandi koko zirakwiriye ko umuntu akwiye kuzireba ariko hari abantu iyo bigize mukurambagiza ubuhanuzi bujemo bafite icyo nakwita niba ari nka system cyangwa si hame ryo kuvuga ngo ninjya mu gatsata bakabihanura nkaza biremera bakabihanura nkajya mu majyaruguru bakabihanura biraba byemeje ko ari Imana ku buryo nta yindi swifi cyangwa se nta kundi kugenzura bakura bagukenewe ngira ngo kesho muri iminsi niho biri gupfira kumva ko byahanuwe n'abantu batandukanye henshi ari cyemeza ko ari Imana yewe nta kibazo mfitemo umuntu wo mu gasyata utakuzi ntamenye n'uwo muhungu nahanura akabwira umukobwa ati fiance wawe yitwa Dominique akora ibi ngibi nibi atabazi mwembi ukagenda wajya imuhanga umuhanuzi akavuga ati umuhungu uzakurongora ni umuhungu uteye gutya wambara gutya wenda izina ntarishyira ariko kumva ni wawundi bishobora kuba ari byo ariko nanone uzasubira inyuma uvuga Imana ngumva rero Mana niba uri muriya muhungu ariwe tera mu rukundo nange urunteremo hanyuma nibihura biraba ari mahwe kuko ubuhanuzi ntabwo buzakubakira urugo iyo urugo rwacumbye hazigara kwibuka ngo ariko twigeze gukunda ibindi muzabimenya mugeze kuko sinzi n'impamvu umva sinzi n'impamvu muhangayikira icyo kintu kuko iby'Imana yavuze irabikora Imana yavuze ngo iminani n'imigabane muzabihabwa n'ababyeyi ariko umufasha ugukwiriye muzamuhabwa n'Uwiteka ubwo Imana yabivuze mu yizere izamuzana mu gihe gikwiriye abakobwa nibo bagira ingorane kuko bo bategereza kubwira agategereza ko umuhungu azaza kumubwira akabona biratinze akiheba ariko ubundi cyane cyane ubwo mbwiye abahungu bo bashatse wajya rwose ugenda utunganiye Imana hazigaye gutera amatwi umutima wawe ibindi ntibigoye Pastor turabashimiye cyane Imana ibaho umugisha dusoza kuri ingingo ijyanye no gusenga mu rugo mbere y'uko umuntu arugeramo ngirango managerageje kubabaza ibibazo bitandukanye ariko hari icyo mushobora kuba mufite muvuga muti n'ikingiki nacyo bakimenye hanyuma dusoze ngirango byamera nka amagambo yo muri birango byose byaravuzwe ibyo nari mfite kuvuga byose nabivuze na gusa nakora samari nkababwira ngo icya mbere ntugahangayikire uwo muzabana kuko Imana yarabisezeranije nunezeza Imana no kubikora izabikora ariko uhangayikishwe no kuba umuntu Imana yishimira ishobora gushyingira umwana wawo yizera wayo yizera icya gatatu haba mbere haba nyuma umaze kubaka gusenga Imana mubikore kandi mubikore munezerewe kuko no guhamagara Imana ikaza mu rugo rwanyu yego reka mbashimire mwese abo twabanye mwakoze cyane twari kumwe na Pastor Antoine Rutayisire kwe turi kuganira ku nsanganyamatsiko ivuga gusenga mbere yo kubaka icyo bimaze ndetse n'icyo uzahomba cyangwa se icyo uzabura mu gihe uzaba wirengagije gusenga mbere yo kubaka urugo Pastor twatangiye dusenga reka twiye dusenga Imana kugira ngo ibyo tuvuze umwuka wera abiherekeze mu gihe cya none no mu gihe tuzaba twe tutakira bizaba bigifite imbaraga mu mitima y'abazabyumva ikaze misengesho turagushimye mana yacu twagusabye ngo iki kiganiro kizabe cyo kugira umumaro turagikoze kirarangiye ariko wowe ujye umenya kongeramo n'ibyo tutashyizemo kandi abantu bakabyumva kandi tutanabivuze uzakoresha iki kiganiro kugira ngo ufashe benshi wubake benshi uhindure benshi kandi izina ryawe rishyirwe hejuru ku bwacyo ubwoko bwawe buhabwe umugisha ndetse nabo bagikora nabo ntuzabibagirwe bibahera umugisha amen umve gusenga dusenge aha ngaha ukomeze wagura ubwami bwawe ukomeze umugisha ukoko bwawe mu izina rya Umwami wacu Yesu Kristo amen amen